avuga ko ari njyewe yigeze kubyara umwana wapfuye amubyara kwa muganga avuyemo inda ebyiri akavuga ko izo ndangwa n'ibyo zikuramo ngo kubera mfite ibizimu ufite ibizimu se koko nta bizimu ngira ibizimu nta n'ibyo nzi niyo mbigira njyewe nta nubwo baravuye na hano nami mba narabibahaye bikabica nkurikije ibyo bibankoreye Numugabo witwa Rwamigabo Jean Damascene atuye mu murenge wa Mushonyi mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda avuga ko yakubiswe bikomeye ndetse inzu ye imenagurirwa ibirahure ku buryo yangiritse cyane ndetse baranayicukura avuga ko ari bamwe mu bashinzwe umutekano muri aka gace ngo baguriwe na bamwe mu bayobozi ngo bagire ishyari ry'uko umuntu atangiye gutera imbere bityo ngo bakamugabaho icyo yise igitero avuga ko bijya gukorwa bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze ngo bahagaritse irondo muri ako gace ngo nirikore ubundi bafata abazamu basanzwe bararira ku isantere ngo barabagurira kugira ngo baze kugaba icyo gitero mu rugo we nijoro agerageje no gutabara bibi by'ubusa ahubwo arakubitwa karahava bamaze kurira igipangu icyo gihe nari mvuye kwa muganga ngwaye yewe ntabwo namenye ukuntu binjiye ariko bari bamaze icyumweru baza icyo gihe bitewe nuko nari ndi maso baza umuturanyi twaduturanye yayora imbwa imbwa zikabirukaho bakiruka nyuma yo kuntera hari hamaze iminsi nk'imyaka myinshi bagenda banshakisha ngewe ngenda mbacika hari n'igihe bigeze kureba bafata ibitero babikuye ku karumbi barabizana aho nari inuye nuranye n'umugabo bita Eliya ngizwe Eliya umugabo bita ngizwe Eliya yakunze kuvuga ngo ngewe ndi umwicanyi ngo mfite ibizimu ngo mwicira abana kubera ngewe nari mfite ubucuruzi imbere nacuruzaga inka nkacuruza na butike ubwo nibwo igihe cyageze muri iyi minsi ku itariki 9 nibwo bagize icyabohereza ibitero birimo abashinzwe umutekano harimo abaturaririraga hariya igakeri bamwe barabazamu abandi bari bashinzwe irondo amarondo barayahagarika ndetse bigera naho bagura mudugudu muri aka gace kandi iyo umuntu ngo atewe uburyo batabara bavuza ibijerekani abaturanyi nabo bageragezaga kuvuza ibijerekani abandi bagahurura baza gutabara bagahura n'igitero cy'abantu bagera kuri 7 harimo ngo abashinzwe umutekano muri aka gace bakagenda babakubita ari nako babakomeretsa ku buryo bukabije nk'uko abo twaganiriye bose bari bafite ibikomere nuko twumva abantu bari gutaka natwe turabyuka ubwo tukibyuka natwe babaduteye amabuye ubwo abandi haruguru nabo bari kubakubita ubwo twabaza ati babonye ni bande bati ni abashinzwe umutekano w'umwuga ry'irondo bakubiswe bagakubitwa ubwo tuza hano turareba ko dusanga inzu bazimbaye imenaguye barara hari haraguru ku muhanda ubwo abantu bahise bazamuka birukanka ari abantu batandatu mbona harimo ushinzwe umutekano abazamu bigakere nabo bateka amagara aremba baze wenda baba baje gukiza nabo kugira ngo baze ngira icyo mbabaza bahise bamwitima no mu maso telefone yanjye bahita bayijyana ubwo undi nawe ahita ajya kurwana n'umugore mu nzu ubwo uko ndi gukubitwa gutyo niko n'umugore mu nzu ari gukubitwa afite inda gitifu w'akagari araje ati umuntu akweswa hano mufungure mbona nasanze mu buriri aba aravuze ati arebye ukuntu meza ahita avuga ati muhite mujyana ko kwa muganga umwanya wese bafata banjyana kwa muganga ni ukuvuga ngo iyo umuntu atabaye hano twakubiswe nk'akagambane twakorewe kuko njye nakubiswe gutyo nuranye n'abantu banga gusohoka ngo bavuge ngo komera ndatabaza abari mu wundi mudugudu w'ahandi abari bo baza kunabara baje banyirukiye kandi abo nuranye nabo banze kuvuga ndakubitwa umugore arakubitwa abo hanze baza kunabara ndavuga ati dore banyuze hariya ku rusengero ngiye kumva numva umugore aravuze ngo murantabare ngo murantabare noneho umugabo wanjye arasohoka abasanga bari ku mbuga nka gucya ku irembo ahasigaye uwo mugore baramurekuye bakubita umugabo wanjye abantu bari kumukubita bari benshi
noneho muri uko kumukubita nje sinzi yabandi baturutse bansanga mu muryango mu nzu bakajya bakubita bakankubita bakankubita inkoni nyinshi niyo nkajya mvuga none se nzizige ntibakome barakubita bamaze kunkubita nkajya mbabwira mwambabare ngo pfa kandi njyewe cyo nazize ndi gutabariza umugabo ni ikijerekani ndi kuvuza ndi guhonda cyane no gutabaza niyo mutabaza muvuze ikijerekani ni narakivugije cyane ariko abo bankubise bari n'indi imbere y'inzu umuntu wari uri mu nzu ntabwo yigeze agera no hanze ntiyakomanze ntiyahonze ubu nyuma yiwe n'abo w'umukuru w'umudugudu yararyamye ntiyakoma nta kintu yigeze avuga sinanamuhingutseho nako ntiyampingutseho ntiyambonye ndavuga nti uyu mugabo bamugambaniye nanjye baragambanira ibi byose byatumye twegera ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro kugira ngo tumenye ukuri mpamo kuri iki kibazo Madame Ayinkamiye Emirance umuyobozi w'aka karere tuganira kuri iki kibazo yadutangarije ko nta bwicanyi bwinshi bugaragara muri aka gace ariko ngo ikibazo cy'urugomo cyo gihari ndetse n'iki cy'amarozi cyangwa se cy'ishyari avuga ko ngo bakagombye kugira ishyari ryiza ubundi yirinda kugira byinshi cyane atangaza kuko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB kubijyanye no gutera uyu mugabo abagera kuri bane ngo bamaze gutabwa muri yombi abandi bagishakishwa icyo kibazo twarakipenye ndetse nabo ubugenzacyaha bugukurikirana bakoze urugomo ntekereza rero ko atari ishyari nk'uko abaturage babivuga abuko yabari urugomo nyine n'ubwambuzi ibi biri gukurikiranwa nyine n'ubugenzacyaha ariko aramutse ari n'ishyari nagira abaturage inama yuko batagakwiye kugira iryo shyari ryo kugira abantu urugomo ahubwo ko bagakwiriye kugira ishyari ryiza se cyangwa ishyaka ryo gutera imbere barebeye kuri abo bandi bateye imbere ntabwo ari byiza ko wagira ishyari rivutse ubundi buzima cyangwa se rimugirira nabi kuba muri aba bafashwe harimo n'ushinzwe umutekano muri aka gace kubona kandi umuyobozi w'umudugudu ashyirwa mu majwi ndetse n'abandi bavuga ko bakoze mu nzego runaka bagenda bavuga ibi byose ngo biragaragaza ko ngo iki kibazo muri aka gace kidahagurukiye ngo abaturage ntaho baba bagana birakekwa ko aba bajura bateye uyu mugabo bashaka kumwica biganjemo abashinzwe umutekano muri uyu murenge wa Mushonyi mu karere ka Rutsiro baturutse mu mashyamba ari hafi hano ubundi buririra kuri kino gipangu hejuru ahamagaze gusa abandi baturage ko baba kubitwa ni ikibazo bavuga ko hatagize igikorwa ubuzima bwa benshi bwatikira muri aka gace ka Mushonyi muri aka karere ka Rutsiro kuri iki gipangu hejuru aho abajura banyuze bashaka kwica uyu mugabo nagiye kureba uko bihagaze ahi Rutsiro ndi Celestin ntawe yirusha amaboko BTN TV Ubundi kuri iyi si habaho kubaho ndetse no kuyivaho umuntu aravuka bivuze ko abageze ku isi bivuze ko ari kuyibaho ariko nigena none kiragera akongera akayivaho mu gusezera ku isi y'abazima ibi bivuga ko umuntu anaherekezwa akanashyingurwa ndetse bakavuga ko ari bwa habwe icyubahiro gikomeye ibyo bavuga ko ari umunsi mukuru ukomeye wa nyuma Nyamara ariko birababaje kubona hirya no hino mu gihugu hari bamwe ngo usanga basezera kuri iyi si y'abazima bajya gushyingurwa cyangwa se basezerwaho ugasanga ngo barashyingurwa mu buryo budafite agaciro cyangwa se bataho agaciro urugero naho bamwe usanga bashyingurwa ariko ku bipimo bitagenwe ubundi ngo umuntu byibura agomba gushyingurwa muri metero imwe n'igice cyangwa se santimetero 150 mukumara kumva ibibazo byose BTN TV twafashe urugendo maze tuzijya kureba koko niba ibi bipimo byubahirizwa dusanga bamwe baranusurwa ibi n'abashyingura cyangwa se abakora akazi ka buri munsi ko gucukura imva babigarukaho bacukura hangana iki mete nimwe n'igice burangiye nkora ibyanjye ko baze se bagashyingura hari ikibazo ndavuga bavuga nyine ngo hari igihe bacukura metero ntibagire metero imwe n'igice ibyo se niyo batayigira ubundi wajya gucukura mezire udasanzwe gucukura tugendera kuri mezire iyo ngiyo ntabwo tugomba urire gubaza ureba iyisanze yubatse itafari igira 20 ari amatafari 6 none wahitumenya ko bingana washyiraho igisima yo ku ruhande itafari imwe ni santimetero 20 nami amatafari 6 ubwo ni imwe na 20 nose urumva santimetero 30 utazi nusuye washyiraho iriya ntuza iriya sima yo ku hejuru igenda nta veni irimo yabye umushyitsi ari umwana
ubwo nari handi nubwo yabaye metero 140 140 uri kwa gusara metero 10 ziraribwa umva ntabwo ndi mu mutambagiro muri ririmbi rya Nyamirambo ahubwo nukuva kureba cyangwa se kuverifya kureba niba koko izi standard cyangwa se mesure zivugwa zo kugira ngo aho umuntu ashyingurwa habe hujuje ibipimo bya ngombwa ariyo mpamvu twanyarukiye muri ririmbi rya Nyamirambo kugira ngo mpinjuze ndebe koko mesure niba suzuye niba ari imwe na santimetero 50 ariko ndi murebye ntabwo zuzuye kuko murabona ko ntere ntambwe hava mumva yacukuwe mu ririmbi rya Nyamirambo ni mu karere ka Nyarugenge ndi seretse na byishoma koko BTN TV ndi kwisonga kubera ko nyabingi yanjye iri ku rwego rwo hejuru ntago ikandagirwa ifite imbaraga zidasanzwe nyabingi hari uwo bita umukuru mu ngoro ari we nyabyinshi uyu ni Bizimana Jean Pierre ni umugirwa wa nyabingi atuye mu murenge wa Jabana ni mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali arimo aravuga ibya nyabingi Nyabingi yari ifite icyicaro cyangwa se icumbi rikuru mu Rwanda ahazwi nko mu karere ka Burera magingo ya n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze burabizi uyu ni umuyobozi wa karere ka Burera madame Wanyirigira Marie Chantal mu kiganiro twagiranye aduhamiriza ko icumbi rya Nyabingi riri mu karere ayobora ariko nanone andi mateka ajya atangaza abantu cyangwa se ashimisha abantu kuyumva nanone ni igicumbi nubwo kitagihari neza uyu munsi ariko twumva nka Nyabingi mu gitara uriya nawe ni mu murenge wa Butaro mu ndorwa aho bita mu ndorwa bitaga mu ndorwa kera se naho ngaho niho akomoka Nyabingi akomoke iburere cyane hariya kera baraterekeraga bakanabandwa cyane niyo yari imyemerere y'icyo gihe kandi ubwo hari cyo byabafashaga uretse kubayobotse idini nyine ya kijyambere aha rero niho BTN TV twari twafashe urugendo twerekeza mu ngoro ya Nyabingi ahubwo nibaza uko uyu mugabo abigenza kuko gukwirwamo ntibyoroshye Bizimana sotsa no mu ngoro ya Nyabingi aka kantu ufite hano nagaki iyi nkoro itabivuze iki ni inkongoro ya Nyabingi tumera inkongoro ya Nyabingi inkongoro Bizimana inkongoro ya Nyabingi bijyamo nka Nyabingi zingahe ko gusohokamo binsabye ko nange nzi ko ntari muremure cyane ariko biransaba kunama ni biremwa by'umwuka ntago ahantu hose byahanyura bibaye ngombwa aha ni huvurira za daimoni zose nibyo bitega nibiki byose mu Rwanda nta madaimoni haba nta madaimoni haba ahubwo ikiba cyarabayeho nuko utamenye iyo bava niyo bajya bagatatira igihango ubu havurira iki aha ngaha ndahasuzumira nkamenya ubwoko bw'ibisekuru bishobora kuba byataye umuntu byamara kugaragara hakabaho gutanga ibitambo by'umukuru nyiringoro hanyuma gakora umurimo we nitwa Bizimana Jean Pierre nkaba mbariza mu muryango w'abagirwa ba Nyabingi ibyo uwo mumeya yavuze nibyo ariko hagati aho ngaho Nyabingi umukobwa Ndahiro Cyamatare ntago ubwami bwe bwigeze busakara aho ngaho mu Burera nkuko yabivuze Nyabingi ahubwo yaguye mu mutara w'indorwa amaje kugwa mu mutara w'indorwa haza kubaho ko ubwami bwe abusigira uwo bita Nyirakijuna ari we Nyiramukiga Nyiramukiga nawe umwami wari uriho bita Rwabugiri Rwabugiri aza gusanga Nyirakijuna bamutura amaturo menshi ndetse afite abayoboke benshi biza kuba ngombwa ko yohereza ingabo ze ziramwica zimajije kumwica Nyirakijuna abo bita ba Kanyamanza na ba Mukamugenza na ba Gakeri nabo nyuma yaho baje kuba intatane baratatana ariko batatanira mu majyaruguru navuga ko ari y'u Rwanda baza kujya mu cyahoze ari kivuye abandi bajya muri Butaro abandi bajya mu cyahoze ari Nyamugari mu nkengero z'urugezi abo bose bamaje kuva mu mubiri binjira muri ba sokuru bacu ba kera kurugezi bifitanye isano n'ibirunga kuko
abakurambere b'u Rwanda abenshi bareba ahantu heza. Urugezi rufite ubwiza budasanzwe ndetse rukagira n'amazi meza ndetse n'ibirunga nabyo bikagira ubwiza budasanzwe. Abantu nk'abo ngabo bari bakomeye muri icyo gihe cy'icyo gihe ntago wavuga ngo barajya mu marembi cyangwa se barajya mu biti cyangwa se barajya hanapfuye kuboneka hose. Byari ngombwa ko kubera icyubahiro bari bafite ko bagomba kwicara mu rugezi cyangwa se mu birunga. Sinzi Nyabingi gusa kuko muri aka gace ka Burera ngo haba byinshi bitandukanye. Yewe uyu muyobozi w'aka karere arahamya ko na Rukara rwa Bishingwe ari aho ngaho. Nanone amateka y'utwa Rukara rwa Bishingwe mu murenge wa Gahunga aho bita kubarashi nawe uzwi mu mateka y'u Rwanda. Uyu Bizimana Jean Pierre twasuye avuga ko ari we mugirwa Nyabingi usigaye mu Rwanda kuko ngo undi ukomoka mu muryango wabo ngo asigaye abarizwa mu gihugu cya Uganda. Oya akagombye kwitanga umukuru agamya ko nta wundi mugirwa Nyabingi mu Rwanda umukuriye nguretse ngo abo yagiye yoruzizi Nyabingi mu bice bitandukanye by'u Rwanda ngo bakizifite mu ngoro ya Nyabingi y'umugirwa wa Nyabingi. Mbona njye no kureshya nayo ni mu murenge wa Jabana kwa Bizimana ndi Serese ntawirusha amaboko BTN TV.